Legio Maria, igitabo gisobanura Legio ya Maria, gukomeza. Ntabwo bishoboka gushyiraho umutima w'urukundo mu bakristo bagize umuryango wose wa Kiliziya, niko kuwo murimo uraruhije. Ibibazo byugarije Kiliziya ni birebire, n'ingabo ziyirwanya ku butaka zikabije ubwinshi, ku buryo umutima w'ubwitange bw'intwari ushobora kubura. Ariko Maria ni umutima wa Legio, kandi uwo mutima ufite ukwemera gusesuye n'urukundo rurenze imivugire. Iyo utekereje ibyo Legio ireba, n'isi icyizere cyinshi, maze akanyabugabo kakiyongera. Isi ni iyo uyikunda kurusha abandi. Legio ikongera ikisunga umwamikazi, ikamubwira bundi bushyiti, twiyoborere. Igendeye kuri icyo cyizere, Legio ireba na isi. Legio ya Maria ihanganye n'izindi mbaraga zirwanya, zirimo kwimura Imana no kuyihakana. Izo mbaraga zihora zibangamiye, zitewe inkunga n'ikwirakwiza ry'inyigisho zitangwa mu binyamakuru, kuri televiziyo no muri videwo zishishikariza abantu gukuramo inda, ubutane bw'abashakanye, imiti igabanya urubyaro, gukoresha ibiyobyabwenge n'ubundi buryo bwose bw'urukozasoni n'urugomo rushegesha igicumbi cya buri muryango. Kuva ubwo ituze ry'uruhinja n'ubuziranenge bwa buri mwana uvutse byatererejwe, ibyo bibi byose biza ari kirimbuzi. Ni ngombwa rero ko abakristu gatolika bashyira hamwe bose kugira ngo birinde izo nyigisho. Legio ya Maria ifite ubushobozi n'uburyo bwo kugera kuri iyo ntego, ndetse na bene izo mbaraga zirwanya zizemera. Ariko ntacyo umuryango ubwawo wonyine wageraho udatewe inkunga n'imbaraga zikomeye. Izo mbaraga ziyikoresha ziri mu mahame remezo yayo ayitoza kwishingikiriza no kwiringira ububasha bwa Roho Mutagatifu, kuyoboka by'ukuri umugeni we umuhire Bikira Mariya Mutagatifu, no gutungwa n'Ukaristiya umugati w'ubuzima. Iyo imbaraga zihanganye ni Legio itsinda, nyamara aba Legio bazitwaza buri munsi intwari y'umusaraba w'umutegetsi wabo, barwanya ubunebwe buriho muri iki gihe. Ibikorwa bitagira rutangira n'ingeso zishingiye ku ntege nke zikomeje kumunga ubuzima bw'abantu bo muri iki gihe, maze amaherezo batsinde burundu. Padiri Adan MacGrath, umutwe wa 13, ibyangombwa bisabwa ushaka kwinjira muri Legio.